isengesho ryo koroshya nyagasani Yesu Kristo ubunje imbere yawe ngo mpanga amaso iri sakramentu wadusigiye muri iyi ukaristiya ntagatifu wemeye guturana natwe ngo tujye tugusanga tuguhabwe tugusenge kandi tugushimira ineza yawe nyamara sinarimbikwiye iyo ntajya guhabwa ubwo burenganzira nawe none rero nyagasani kiza umutima wanjye mu biganza byawe ngaho tabara imbaraga nke zanjye ume kugusenga uko bikwiye ngushimira ibyiza byose wangiriye kandi nitegure neza kwakira ingabire zawe wangeneye amen.